Yesu nashimwe. Rero reka nkubwire ijambo ry'Imana, ukuntu Imana ivuganye nawe. Umanze umenye yuko igihe cyose urambuye Bibiliya utangiye kuvugana n'Imana. Ijambo ry'Imana yavuze ngo: "Saba icyo ushaka cyose nkiguhe." Niko Imana ikubwiye. Akira ijambo ry'Imana. Imana niyo yonyine ishoboye gutanga ibidasanzwe ku buzima bwacu, kandi ni nayo yonyine ishoboye gukemura ibibazo byacu. Buriya akenshi mubona abantu bagenda ariko bafite ibibazo. Ibibazo rero ntabwo ari wowe ubifite wenyine, byaje no kugera ku mwami Salomo. Salomo yaje kwima ingoma akiri umwana mutoya, afata icyemezo cyo kuzamuka akajya gushaka Imana kugira ngo ayibwire ibibazo afite. Rero nawe nakubwira ngo kuva Imana ikubwiye ngo: "Saba icyo ushaka cyose," irakiguha. Nawe tangira ubwire Imana ibibazo byawe. Hera ku cya mbere ugere ku cya kabiri, nunashaka kuvuga ibibazo bigera ku 1000. Ndakubwiza ukuri ko birashoboka. Ahubwo wowe mbere y'uko ubwira Imana ibibazo byawe usabwa gukora iki? Hari ikintu ukwiye kumanza gukora. Ugomba kumenya yuko ikintu Imana yanga, yanga ibyaha. Kandi kwihana ntabwo bigoye, ni ukuvuga ngo: "Mana, Mwami, mpisemo gukizwa, mpisemo kwanga ibyaha byose, sinzabyongera ukundi." Nurangiza uvuge ngo: "Ndashaka iki, ndashaka iki, ndashaka iki." Reka mbabwire ahantu byanditse mutagira ngo ni amagambo. Soma Igitabo cy'Abami ba Mbere, ibice 3 ku murongo wa 4. Harimo ukuntu Salomo yagiye gusaba ubwenge. Bigeze nijoro Imana imusanga mu nzozi, iramubwira ngo: "Saba icyo ushaka cyose uragihabwa." Bivuga ngo inzozi warose, urota ubayeho neza, urota urimo uba mu buzima budasanzwe, urota ibibazo byawe byakemutse, urota wuzuye Umwuka Wera, urota wabaye boss, urota wabyaye, urota uhetse umwana, ndakubwira ngo ibyo byose wabonye mu nzozi birashoboka. Icya mbere wowe kugira ngo ubibone, ese koko urakijijwe? Ikintu cya mbere ni ugukizwa, ukareka ubunebwe, ukamenya ko gukora ari cyo kintu cyonyine Imana iza ikaguheramo umugisha, utavuze ngo urashyira amaboko mu mufuka. Mu Migani twasanzemo ijambo rivuga ngo umunebwe aguma mu nzu azi yuko yasohoka ngo intare ziramwica, ariko umunyabwenge we asohoka ashaka gukora. Kora subscribe na follow, ujye wumva ibiganiro byacu, uvugane n'Imana.